tugiye kumva ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe ni umutsima w'inkomezi zikomeza mu rugendo rujya mu ijuru. Nyemerera mwami wanjye ntaba ari njye, ahubwo nguhaye ikaze muri njye kugira ngo ubwire buri muntu wese ubasha kumvira ijambo, yaba ari mu gihugu cy'u Rwanda, yaba ari hanze yarwo. Mwami Imana, ku isi yose reka iri jambo rihagere. Ngaho nyemerera rero, nirigera mu mitima rihindure, nirigera muri mutima ubabaye yishime, urwaye akire, uremerejwe n'ibyaha yezwe kubw'amaraso yawe. Ngaho nyemerera umeze kubana natwe, mwami wanjye, mwuka wawe wera reka risobanurire buri wese ugomba kubyumva mu izina rya Yesu, kandi buri muntu wese umurarikire kumvira ijambo. Mwami urakarama, ni mu izina rya Yesu, amen. Yesu abaho umugisha, mbahaye ikaze cyane. Ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana usanga mu gitabo cya Matayo, ibice byaho ni 25. Turahera ku murongo waho wa mbere. Umutwe w'ijambo uravuga ngo umugani w'abakobwa 10. Yesu ashimwe. Ndagira ngo ubwire iri jambo, umugani w'abakobwa 10, ndagira ngo tubigereranye n'uyu munsi. Aba bakobwa 10 wenda baba bari mu gihugu, baba hari hanze, baba bari hehe, ariko ndagira ngo nkubwire ngo abakobwa 10 baba ari abagabo, baba ari abasore, baba ari ababyeyi, baba ari abana bato. Icyo umugani uvuga bisakaza no gutwara umugeni wa Yesu Kristo. Haleluya. Rero reka dusomere ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana itubwira muri iri jambo. Imana ishimwe. Umutwe w'ijambo uravuga ngo umugani w'abakobwa 10. Umurongo wa mbere uravuga ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranwa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10, 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. 6 baravuga ngo ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. maze ba bakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe amavuta. Maze abakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire. 10 haravuga ngo bagiye kugura umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. 11 haravuga ngo hanyuma b'abakobwa bandi nabo baraza bahagarara. Hanyuma b'abakobwa bandi nabo baraza barahamagara bati nyakubahwa we dukingurire. Nawe arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ntabazi, nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Amen. Haleluya. Ntuzanira ijambo rivuga ngo kuba maso mu gihe gikwiriye ndetse n'ikidakwiriye. Muri iyi minsi usabwe kuba maso aho abantu bakureba n'aho batakureba. Muri iyi minsi usabwe kuba maso aho abantu babishaka n'aho batabishaka, kubera ko hari igihe umuntu abaho wenda ugashaka kuvuga ngo urakizwa kubera ko uziranye na mushumba runaka, wenda uraba maso kubera ko uziranye n'umuririmbyi runaka, wenda uraba maso kubera ko ufite inshuti yawe. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ni igihe cyo kuba maso aho abantu babishaka cyangwa se aho abantu bari n'aho batari. Imana ishimwe cyane. Bibiliya ivuga ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'abakobwa 10. Ndagira ngo nkubwire ngo abakobwa 10 bari abantu biteguye,
bari biteguye kuko bari baramenyeshejwe amakuru. Haleluya. Uwacu aherutse kuvuga ijambo ryiza aravuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. N'aba bakobwa ngo bari bafite iki? Amakuru. Haleluya. Bari bafite amakuru, bazi neza ko bagiye gutegura amatabaza yabo, bari bazi ko neza bafite imperezo, bari bazi ko bagiye gukora ikintu kidasanzwe, bagiye kwakira umukwe mu buzima bwabo. Ngo kandi uyu mukwe yari bugirane nabo ubumwe, yari bugirane nabo ikiganiro cyiza, yari mbese murabyumva. Ahari abantu babashije kubaho wenda barakoze ubukwe, abantu bakoze ubukwe murabyumva cyane. Haleluya. Iyo umuntu yiteguye umukwe hari ikintu kibaho, baharura imihanda, ndetse muri iki gihe bagategura imodoka izagendamo umugeni, bagategura imyambaro, bagategura ibyo kurya, bagategura aho bakorera ikirori, bagategura buri kimwe cyose. Bibiliya ivuga ngo aba bakobwa bari 10 bategereje umugeni. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buragereranywa n'abakobwa 10 ngo bari bafite amatabaza. Ahari waba usigaye itabaza ryo kuririmba ariko kwizera kwaragiye. Ahari waba utegereje ufite itabaza ryo kuzinduka muri nibato ariko kwizera kwaragiye. Ahari waba usigariye ku itabaza ry'icyacumi ariko kwizera muri wowe ntako. Waba usigariye ku itabaza ryo ngo waririnze ariko kwihangana biranga. Ndakwingingira kugira ngo mu mperezo ryawe mu itabaza habemo n'amavuta mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Umurongo wa 3 haravuga ngo bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta. Haleluya. Ndakwingingira kugira ngo uyu mwaka ndetse n'indi myaka iza, Imana ntize kukubona nk'umupfu, Data ntaze kukubona nk'umupfu, ahubwo ahantu hose wabonaga ko bigoye cyangwa se ahantu hose wabonaga nta buzima bwo kubana n'Imana, ndakwingingira kugira ngo wongere wumve ko hari irindi mwitabaza ufite, mwitabaza ryo kwihangana, ongeraho iryo kwizera, ongeraho iryo kwirinda icyaha, ongeraho iryo kubana n'Imana, ongeraho iryo kuba maso. Haleluya. Yongeraho iryo kubana n'abantu bose iki? Amahoro. Imana ishimwe. Bibiliya ivuga ngo igihe kimwe Abayisiraheli bari mu nzira, bari mu butayu, ngo bagezeho ngo babura amazi yo kunywa. Haleluya. Ngo babuze amazi yo kunywa, ngo barangije ngo batakambira Mose abatabariza Imana. Imana irangije kubireba, Mose akimara guhamagara Imana, ngo Imana iramanukira amubwira ngo Mose n'iki gitumye ntakira. Haleluya. Ngo noneho ngo birangije ngo Mose ngarabwira Imana ngo Abayisiraheli barandembeje. Haleluya. Abayisiraheli barandembeje. Nuko ngo Imana irangije baha amazi mu butayu. Rero ndagira ngo nkubwire, mu gihe cyo kuba maso hari ubuzima bwo kubana n'Imana, hari ubuzima bwo kwizera Yesu, hari ubuzima bwo kuba maso, ukabera maso ubugingo bwawe. Iby'isi birashira, iby'isi bigenda nk'umuyonga, ariko iyo wabaye maso ukarinda ubugingo bwawe, hano mu isi ubuzima urabugira, no mu ijuru ukazabayo. Haleluya. Ndakwifuriza kuba umwana w'Imana, ndakwifuriza kuba maso. Bibiliya ivuga ngo abakobwa 5 b'abapfu ngo bajyanye amatabaza. Iri tabaza ngewe ndagereranya n'igihe umuntu aba abaye aho ngaho ukamubona mu gakiza, ejo nta birimo, ejo yabibaye amaje yabivuyemo. Ariko ndakwingingira kugira ngo itabaza ryawe ribe riboneye kandi ririmo n'amavuta. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo abakobwa bandi nabo ngo abanyabwenge bajyana amatabaza ariko arimo n'amavuta. Ndagira ngo nkubwire ngo ahantu hari amavuta uburwayi burahunga. Haleluya. Ahantu hari amavuta ujya gukora icyaha umwuka wera akaguhata, amavuta akakubwira ngo ntabwo ibi byemerewe, ujya kwitotomba cyangwa se ukumva Imana yakuretse, amavuta akakubwira ngo Data kuva nkibayeho, Data akomeje kundinda, Data akomeje kubana nanjye. Ahari amavuta abantu buzura umwuka wera bakavuga mu ndimi nshya. Ahari amavuta ubuzima burahari. Haleluya. Ndakwifuriza kugira amavuta y'Imana nshuti yanjye. Haleluya.
Imana ishimwe. Ndakwifuriza kugira amavuta y'Imana. Ahari amavuta utambuka wemye, nta kintu cyabasha kugukanga. Imana ishimwe, nta kintu cyabasha kugutera ubwoba. Bibiliya banga abandi bakobwa b'abanyabwenge bajyana amavuta yabo, bajyana imperezo ariko zirimo amavuta. Bibiliya banga habaho mbese hari ukuntu Yesu ajya atinda. Hari ukuntu Yesu ajya atinda, agatinda ukarwara, ariko yajya kuza bwa burwayi ntago bugusigira. Haleluya. Hari ukuntu Yesu ajya atinda umuntu agasonza, ariko iyo yaje yanzara ntayigusigira. Hari ukuntu Yesu ajya atinda ugatinda mu bukode, ariko Yesu iyo yaje akuremera inzu. Haleluya. Hari ukuntu Yesu ajya atinda ukabona mwenda yabaye ubucocero, ariko Yesu iyo yaje arakwambika. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Ndumvira ijambo rifashije. Icyama nawe ukaryumva nk'uko ndi kuryumva. Icyama nawe rikakubera inkomezi. Icyama nawe ukagira izi mbaraga zo gutunga amavuta. Icyama nawe ukabana n'Imana. Hahandi ngo ndakwirata, yageze yirata umugaragu wayo Yobu. Haleluya. Iramwirata, iravuga ngo uyu nguyu mbese Satani wabonye umukiranutsi wanjye aranyubaha, yubaha ibyo mvuga, yubaha ibyo nkora, buri kintu cyose. Yobu Imana iramwirata. Icyama nawe Imana ikakwirata. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndakwifuriza kugira ngo ubane n'Imana, ubane n'Imana, utindane nayo. Ngabo bakobwa bagize gutindana n'Imana. Haleluya. Batindana n'Imana ngo habaho ngo gusinzira, ariko basinzira bafite amavuta mu mperezo, basinzira bategereje umukwe, basinzira bategereje bafite ibyiringiro, basinzira bafite kwizera, basinzira baririnze icyaha, basinzira babanye n'Imana amahoro. Haleluya. Basinzira bafite mu mutima inzira z'igisiyoni, babana n'Imana, bumva bafite inyota, bumva bafite ibyiringiro, babatindana n'Imana, bumva babanye nayo. Ngo nuko noneho mu gicuku cyayo, mu gicuku kinishye, igicuku kibayeho, ngo habaho urusaku rwinshi. Haleluya. Ngo habaho urusaku. Niyo nkubwira ngo mu rusaku hajya havamo umugeni, mu rusaku hajya havamo umukwe, mu rusaku hajya havamo buri kintu cyose dukeneye ku buzima bwawe. Ngo habaho mu rusaku rwinshi. Ngo nimubyuke musanganire umukwe kuko araje. Haleluya. Ndumva nezerewe mu mutima. Muri byageze biririmba neza ngo afite ibyiringiro byo mu mutima byo kuzabona umwami wankunze. Aravuga ngo nawe uyu mubiri wose wabona, aravuga ngo tuzabonana nambaye undi mubiri. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Nuko ngarangije umukwe araza. Bibiliya ngo barangije babwira abakobwa ati nimusohoke mumusanganire. Ahantu niho njye ngira ubwoba, nkavuga icyama buri muntu wese akahatekereza, icyama buri wese akahumva, icyama buri wese akumva ikintu ijambo ry'Imana rivuga, icyama buri wese akasobanukirwa n'iri jambo. Bibiliya ngo nimusohoke mugire guteye mumusanganire. Bibiliya irambwira neza ngo bangije babakobwa abanyabwenge ngo bacana. Haleluya. Bacana amatabaza yabo, baraboneza. Bibiliya ngo abanyabwenge ngo baratinyuka, ngo babwira ngo abapfu babwira abanyabwenge ngo nimugiye ku mavuta yacu kubera ko twebwe ducana bikazima. Mama, papa, byakuzimiraho mukobwa nshuti yanjye, byakuzimiraho musore, byakuzimiraho wa mubyeyi we, byazima. Ariko ndagira ngo nkubwire uyu mwanya ugira inyota yo kuba maso, kugira ngo nawe itabaza ryawe rihore ryaka. Haleluya. Kugira ngo nawe itabaza ryawe ntirikazime, kugira ngo nawe itabaza ryawe rihorane umucyo, mu mperezo zawe ntihakaburemo amavuta. Bibiliya ngo barangije barababwira ngo hoya, ngo ntabwo twabaha amavuta yacu kuko ntabwo yadukwira. Ndagira ngo nkubwire ngo aho usengera, aho uririmbira, aho ubanira n'Imana, umva n'ibyawe. Nta mwana w'umuntu cyangwa se nta nshuti yawe
nta gakiza. Ni ukuvuga ngo Bibiliya nigeze nyisoma irambwira ngo mu gihe cyo gukizwa cyangwa Yesu naza gutwara umugeni ngo abantu babiri bazaba bari gusakara inzu, umwe azagenda undi asigare. Ni ibintu bikomeye cyane. Bibiliya ivuga ngo umugore n'umugabo bazaba baryamye ku buriri bumwe, umwe agenda undi asigare. Ariko rimwe nigeze niyumve muri ibi by'abantu gusigara mu isi ni igihombo. Reka we guhomba, reka we guhomba. Ubuzima buri muri Kristo Yesu, ubuzima buri mu kubana n'Imana, ubuzima buri mu kubana n'Imana. Bibiliya ivuga ngo ba bakobwa barangije babwira abapfu, baravuga ngo nimugende mwigurire yanyu, mugende mwigurire yanyu. Haleluya. Nayaho nkubwira ngo amasengesho usenga Imana irazigama, ukubana n'Imana irabizigama. Imana ishimwe. Ukugendana n'Imana irabizigama, uko wishyura amadeni wenda ufasha abagenzi bawe irabizigama, uko witanga irabizigama, uko wirinda irabizigama. Haleluya. Buri kimwe cyose Imana irakizigama nshuti yanjye. Haleluya. Ndabafashijwe n'iri jambo. Imana ishimwe. Buri kintu cyose ukoreye Imana, Imana irakizigama. Yageze izigamira Morodekayi. Umunsi umwe ngo Morodekayi aburira umwami, aramubwira ngo hari abagabo bakugambaniye. Bimaze kumenyekana, Imana irabizigama. Haleluya. Imana irabizigama ngo barangije ngo babyandika mu gitabo. Imana ishimwe. Haleluya. Bamaze kubyandika mu bitabo ngo barangije ngo ibitabo barabibika, ngo bamare kubibika. Ariko igihe kigeze Imana yashakiye gukora ngo irangije imukura ku irembo. Haleluya. Icyama buri muntu wese akumvira ijambo, Imana imukura ku irembo. Nakubwiraga ngo Imana igizigama. Uburyo ubana n'abantu irabizigama, uburyo witangira bagenzi bawe irabizigama, uburyo wizera ubumana bwayo irabizigama, uburyo uganira nayo irabizigama, umwanya uyiha irabizigama, uburyo ugenda nayo irabizigama. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Nuko ngo barangije ba bakobwa barasohoka ngo baragenda, ngo bari biteguye binjirana n'umukwe. Ngo bamaze kwinjirana n'umukwe ngo urugi ruraciwe. Ahantu mba ndahibaza cyane, ngo urugi rurakingwa, ngo rugikingwa. Mana we, abantu bose ngo binjiranye n'umukwe ngo banezeranwa n'umukwe. Nuko ngo babandi nabo bajya guhanjuza, ngo bamaze kugerayo ngo bakiza ngo barakomanga. Ndagira ngo nkubwire ngo uku gukomanga ni igihe umuntu akomanga nta n'umuntu wakamukingure. Ngo Bibiliya ivuga ngo urugi rwakinzwe, ngo Yesu arabyumva. Ariko nagira ngo nkubwire mu buntu bwayo ni Imana y'imbabazi. Haleluya. Urugi ruracyakinguye ku buzima bwawe, ruracyakinguye mu buzima bwawe, mu nshuti zawe, mu muryango wawe, mu bana muvukana, mu bantu mugendana, muba muturanye, muba muvugana onorayini, muba musangira. Urugi ruracyakinguye nshuti yanjye, rurakinguye. Rero nkubwira ngo uyu munsi ntabwo rurakingwa, ariko iri jambo rije kugira ngo rikuburire. Aba bakobwa bari biteguye bose, ariko ntibagirirwa amahirwe, ntibagirirwa ubuntu, kubera ko hari ibyo bari binjiranye. Ahari binjiranye amagambo, ahari binjiranye ubusambanyi, ahari binjiranye gusebanya, ahari binjiranye kuroga, ahari binjiranye amatiku y'ayandi yose muzi abantu bagira. Ntibagira gute? Ntibaba maso. Bibiliya ivuga ngo isoza, ijambo risoza ngo mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Haleluya. Ndakwifuriza kuba maso wa mugabo we, ndakwifuriza kuba maso wa musore we, ndakwifuriza kuba maso wa mubyeyi we, ndakwifuriza kuba maso mukobwa, ndakwifuriza kuba maso, kubera ko ntabwo tuzi umunsi n'igihe. Haleluya. Ntabwo umunsi uwuzi, nanjye ntabwo muzi, ariko icyo nkwifuriza ni ukuba maso. Iyo umuntu afite amavuta nta ndwara, iyo umuntu afite amavuta nta bukene, iyo umuntu afite amavuta ibintu byose biremera, iyo umuntu afite amavuta arasenga isengesho rikazamuka.
irasohoka. Iyo umuntu afite amavuta buri ndwara yose irahunga. Ndagira ngo nkubwire, nyuma yo kugira amavuta hano mu isi hari ubugingo buhoraho. Haleluya, hari ubugingo buhoraho. Rero n'iryo jambo Imana yarishize ku mutima kugira ngo tuganire. Haleluya. Ndakwifuriza kuba maso nshuti yanjye, ndakwifuriza kuba maso. Bamaso mu gihe kimeze gutya, bamaso aho buri muntu wese ategetswe gushaka Imana ku giti cye, bamaso aho umuntu wese ategetswe kwinginga Imana ku rwo ruhande. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe cy'ibitambo cyavuyeho, umwenda watabutsemo kabiri kugira ngo twese twigerereyo. Ndakwingingira kugira ngo ube maso. Haleluya. Nuwa maso Imana iragiganira n'umutima wawe. Nuwa maso Imana irarushaho kukubwiriza ubwenge. Nuwa maso Imana irakwigisha uko ugomba kubaho. Nuwa maso urabana n'Imana amahoro. N'iryo jambo Imana rishyize ku mutima. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Wowe rero wumva umutima wawe hari ukundi kuntu wumvaga hari aho watandukiriye, ndagira ngo weho watuza akanwa kawe ubwire Imana ngo Mana, ndashaka ko itabaza ryanjye ribamwe amavuta. Haleluya. Ndashaka ko itabaza ryanjye ryongera rikaka. Ndashaka ko itabaza ryanjye ritaza kuzima. Ndashaka ko itabaza ryanjye riza kuba ribaho. N'ahari umukoje nacana bikemera, umukoje nakumva izina ryanjye nkitaba. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Ndagira rero dusenga n'Imana, ndagira ngo twinginge Imana